Inshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi nkuko mubimenyereye abari amasaha meza na amasaha y'ishuri tugiye kwiga ku masomo atandukanye nkuko mubimenyereye. Ushatse wateguraga kayi n'agakaramu ukicara mu ishuri ryawe ugatuza ugakurikira. Kuri uyu munsi tugiye kuganira kuki? Kuri uyu munsi tugiye kuganira kuri gahunda yo gufata intanga. Twarebye gahunda yo gufata intanga ni muri gahunda yo kuvugurura icyororo, aho kubushe twaganiriye ku kijyanye no kuvugurura icyororo cy'inka, ariko kuri uyu munsi ni mu ngurube. Tugiye kureba uko intanga zifatwa, uko zikurikiranwa, ese mbere na mbere yo gufatwa nize sekurume zishobora gutanga icyororo cyiza cyangwa se intanga zizewe. Bakurikiza ikibazo hitamo, bazirera gute, ni ryari zishobora gutanga intanga. Ibyo byose n'ibindi bibazo turajya gusoza ikiganiro wabisobanukiwe. Nkuko mubimenyereye ikiganiro cyo ni Tera Intambwe Muhinzi Mworozi, ngende Eric Jeje. Wowe cyo usabwa ni kimwe gusa no kutava imbere ya televiziyo Rwanda kugira ngo tubane. Tuguhaye ikaze. Iyi ni gahunda yatangiye uyu mwaka. Ikigamije ni ukugira ngo aborozi babone icyororo cy'ingurube za kijyambere, zifitemo ubwiza bwo gukura vuba, kubyara utwana twinshi, kandi nanone zimwe na zimwe zinakamutsemo ndetse zidafite n'ibinure byinshi ku buryo abashaka kuzikoresha nk'inyama nanone babona inyama nyinshi aho kugira ngo zibe ibinure byinshi. Yego. Hagamijwe yuko ari ubworozi, ari ubuhinzi, buri kintu cyose gikorwa kinyamwuga kikagira nyiracyo akamaro. Yego. Ubu bworozi bw'ingurube rero hagamijwe yuko umworozi w'ingurube abikora kinyamwuga, ntibyitwe gakondo ngo yumve ko afite ingurube ebyiri zitamufitiye akamaro cyangwa se 5, ariko agire izo afite zose zimufitiye akamaro. Ave mu buryo bwa gakondo bw'amaramuko kuvuga ngo nore akagurube kamwe cyangwa tungahe, ariko abikore nk'uburyo bwa business bwamutunga, bukamutungira urugo, bukamutungira umuryango, bugatuma imibereho ye izamuka igashyika ku rwego igihugu cyifuza cyangwa se nawe yifuza. Ikindi cya kabiri, ubu bworozi bw'ingurube n'ubworozi iyo urebye buriya bwoko bw'ingurube ni ingurube zikura vuba, zikura vuba rwose, ubona z'amoko meza. Ni ukuvuga ngo rero uwabikora ashaka kubikora kinyamwuga ashobora kujya abona amafaranga inshuro nyinshi ugereranyije n'iyo yorora ingurube zisanzwe, kuko iyi ni ingurube ishobora gukura mu mezi 6 ikaba ni nkuru. Mu gihe cyo wenda izindi za gakondo zitarimo aya maraso ya kizungu ushobora gusanga mu mezi 6 wenda kaba kakiri gatoya, atakagurisha ngo gashyirwe hari akabagwe cyangwa se kataba kanabyaye. N'imibyarire yazo zibyara utwana twinshi, utwana twinshi par rapport y'izira za gakondo, bigatuma abanyarwanda bashaka kurya izo nyama n'abanyamahanga ndetse baje mu gihugu bashaka izo nyama babasha kuzibona ari nyinshi kandi ari nziza. Kuko zirangurube zifite ubwiza, ziravurwa, ndetse twashyizeho uburyo bwo gushyiraho abafashamyumvire babasha kwegera aborozi bazo, bakabahugura, bakabereka uko zigaburirwa, bakabereka uko zinywa amazi, uko zivurwa ibiki, kandi babahora hafi. Noneho rabu abaveterineri b'akarere n'umurenge bakaza bunganira, ariko hari undi muntu uhorana n'umworozi bya hafi. Yego. Kandi ikindi kigaragara ni uko kurya ingurube ni ikintu kigenda kizamuka. Mbere ngira ngo banza uko ziribwa ubu ngubu ntabwo bimeze nk'uko zaribwaga mbere. Ubu ngubu abantu bamaze kumenya ko ingurube ari inyama z'umweru, atari za zindi z'umutuku bavuga ngo wenda zirimo intuza, ariko babona ko zimeze nk'inkoko. Kandi ikindi abantu bamaze kubona ko zifite intungamubiri, zirimo poroteyine, zirimo amavuta, zirimo ibyangombwa byose, bya bindi bishobora gutuma umuntu wariye iyo nyama agira ubuzima bwiza. Kuko ni gahunda ya Leta y'u Rwanda yo kurwanya imirire mibi mu baturage, mu baturarwanda. Ubwo rero umuntu warya inyama y'ingurube ubwo batangiye kuzimenya no kuzirya, ibyo ari byose umuntu uzazirya azajya agira ubuzima bwiza. None icyo turimo kurwana nacyo no kugira ngo ziboneke mu bwinshi, zibe zihari mu bwinshi kandi no mu bwiza. Yego. Ikindi kigamijwe nuko n'uburyo bwo gutuma abantu babona imirimo.
hari urubyiruko uyu munsi rurangije amashuri yo mu bworozi, yego, cyangwa se barangije amashuri yo mu buhinzi cyangwa se n'andi mashuri yose, akaba ashaka kwihangira umurimo, ashobora guhanga umurimo muri ibi ngibi, akaza agafata icyororo hano muri rabu cyangwa se akagifata ku bandi ba prive dukorana nabo, bafite nabo iki cyororo, ndetse hari nabo dupanga guha iki cyororo kugira ngo bakigeze ku benshi, ku bandi borozi benshi. Noneho abo bantu b'urubyiruko cyangwa se koperative z'abahinzi cyangwa z'abagore zibona icyo cyororo, zorore, zivane mu bukene. yego. Hari n'ikindi abantu bakeka ko ingurube ari inyamaswa zirya cyane, ibiryo atabasha kubibona, zirya ibintu bikeya, zikanywa amazi, zikaruhuka. Yego. Nyuma yo kuganira n'umuyobozi akadusobanurira kuri iyi gahunda, ni gahunda itangiwe uno mwaka n'umwaka wa 2021, dusobanurira ikigamijwe ni ukuvugurura ubworozi, tukava mu bworozi bwa gakondo tukajya mu bworozi bwa kinyamwuga se cyangwa bwa kijyambere bukorwa nka business. Nkuko nawe utangiye misobanura, ni ikiganiro tujye gusobanurirwa neza uko intanga zifatwa, uko zikurikiranwa kugira ngo zibikwe neza zishobore kuzatanga umusaruro. Niyo mpamvu tugiye kwerekeza muri laboratoire, yaba mu biraro hose, kugira ngo dusobanukirwe neza uko izi ntanga zifatwa kuva hasi kugeza intanga zibashe kuboneka ndetse zishobora no guterwa muri rya tungo ryacu ry'ingurube. Wowe icyo usabwa ni kimwe gusa, no kugira kubana natwe kugira ngo hatagira ikiza kugucika. Dukomeze tubane. Gufata intanga bijyanye no gutanga icyororo cyiza, niba ntibeshye, ariko icyororo cyiza kigomba kuva ahantu heza, nanone ku sekurume nziza. Mbere na mbere isekurume hano mukuraho izo ntanga, ni isekurume zimeze gute, zitoranywa gute, z'ubuhe bwoko? Murakoze. Isekurume z'ingurube dufite hano ziri mu bwoko bubiri. Dufite zo mu bwoko bwa Landrasi, dufite n'izo mu bwoko bwa Pietre. Yego. Ngira ngo mu minsi mike nabwo turaba dufite isekurume turi gufata intanga zo mu bwoko bwa Duroc na Large White. Izo sekurume zose zatumijwe mu gihugu cy'Ububiligi, zakuwe mu maferime asanzwe azwiho gutanga icyororo cyiza. Yego. Iyo umuntu amuvuze ngo icyororo cyiza, ni icyororo kimeze gute? Icyororo cyiza ku ngurube ni icyororo gishobora gufasha umworozi kubona ingurube nziza zikura vuba, zikamuha inyama, umusaruro w'inyama mwiza ugaragara kandi mu gihe kitarambiranye, mu gihe cyihuse. Yego. Ni ukuvuga ngo icyororo cyiza, iyo urebye ibintu byibandwaho nyirizina, ni ukureba ese zirya bikeya zigakura vuba, ku buryo umworozi uzoroye ashobora kubona inyungu mu gihe cyihuse. Tugeze rero mu gikorwa nyirizina cyo gufata intanga, hari amezi runaka mukurikiza kugira ngo mufate intanga? Isekurume ishobora gutanga intanga ku gihe kingana iki? Murakoze. Ni ukuvuga ngo isekurume turazitoza guhera ku mezi 7, amezi 7, 8, 9, 10, ku mezi 10, hagati y'amezi 7 n'amezi 10 nicyo gihe cyiza cyo gutoza isekurume kugira ngo izaguhe intanga neza. Yego. Hejuru iyo yageze hejuru y'amezi 10, icyo gihe kuyitoza biragorana, ariko hagati ya 7 n'10 rwose iyo ufite ubwitange mu kuyitoza, iramenyera kandi n'intanga ikaziguha. Ni akazi ariko gasaba kwitanga, kugakunda, kugira ngo ugere ku cyo wifuza, isekurume ziguhe intanga rwose mu buryo wifuzamo. Yego. Hanyuma rero mu gikorwa nyirizina cyo gufata intanga bikorwa bite? Tumenyereye ko kugira ngo intanga ziboneke habayeho guhura hagati y'ikigabo n'ikigore, noneho hano ho bigenda bite kugira ngo kuko za ntanga zifatwe? No kuvuga ngo iyo tuyikuye mu kiraro cyayo yihuta ijya ahandi igomba gufatirwa intanga. Ni igikorwa mwabonye. Hariya tuzifatira hari igikoresho cyitwa maneke. Na kigereranya wenda ni ingurube, nicyo gidufasha gutoza ingurube ku buryo noneho ingurube ibona ko ari inyagazi, kuko tuba twarayitoje kurira, yamara kubimenyera noneho ikajya yurira yumva ko
ari inyaga ziri kurira. Hanyuma noneho iyo yuriye turayireka ikurira ubwayo, ikurira nka rimwe, noneho ubundi tuba twateguye ibikoresho. Hari igikombe cyabugenewe gifatirwamo intanga, hanyuma noneho tukareba inkaka yayo, hanyuma noneho tukayifata tukayikurura kugira ngo igire umurego neza. Twarangiza ubwayo yumva ko igiye kubangurira inyagazi, ya nkaka tukayikomeza kugira ngo ubusanzwe habanza kuza ibintu bimeze nk'urubura, nibyo bibanza mbere y'uko intanga ziza, ubundi hagakurikiraho utuntu tw'utuzi, utwo natwo ntabwo dushobora kudufata, hanyuma bwa gatatu hakaza intanga nziza nyirizina, ari nazo mwabonye dushyira muri cya gikombe cyabugenewe kidufasha gufata intanga mu sekurume. Hanyuma iyo intanga nziza zimaze kuza, nyuma yabwo haza izindi ntanga, ariko navuga ko atari nziza cyane ugereranije n'iziba zaje mbere. uvuga ngo haza nanone intanga zijya zisa naho zirimo amazi, nazo ni intanga ariko ntabwo ziba nziza cyane nk'iza mbere. ngira ngo nk'uko mwabibonye tuzifata, nyuma y'uko izo ntanga ziza nanone haza ibintu bimeze nk'urubura. nyuma y'ibyo bintu biza bimeze nk'urubura hakaza utuzi, icyo gihe ni ukuvuga ngo isekurume birangije kuguha intanga. hanyuma iyo tumaze kuzifata, twifashishije cya gikombe mwabonye, twihutira kuzijyana muri laboratwari. twagera muri laboratwari, za ntanga tumaze gufata, dukuraho igishashi cyo hejuru kiba cyagiye kizamo bya bintu by'urubura mwagiye mubona, ni ukuvuga ngo ziba zafashwe. icyo gishashi dushyira muri cya gikombe kidufasha gufata ya myanda yose y'urubura. icyo gihe turagica tukagikuraho, noneho tugasigarana intanga zifite umwimerere, zifite ubwiza. iyo tugeze muri laboratwari, ni ukuvuga ngo duhita tuzishyira mu kindi gikombe twashyuhije kuri degere 37. ni ukuvuga ngo intanga iyo tumaze kuzifata nazo ziba ziri kuri degere 37, tukagenda tugashyira muri kondisiyo zimwe na za zindi ziturutsemo muri cya gikombe gifite degere nazo 37. twamara kuzishyiramo, icyo gihe tuba dukeneye kumenya ngo kantite izo tumaze gufata, intanga twafashe zingana gute, ingano yazo. iyo tumaze kumenya mililitiro y'intanga twafashe, ikiba gisigaye nanone ni ukureba ubwiza bw'intanga. ubwiza bw'intanga tureba ibara ryazo. akenshi ibara riba rijya gusa n'amata cyangwa se n'amacaki ariya y'umweru. tukareba ibara, twarangiza kureba ibara, tugapima navuga uburemere bwazo, densite yazo. ari nayo mwabonye kagakoresho dukoresha kitwa fotometa, kadufasha kumenya uburemere bw'intanga, densite y'intanga. noneho kakatwereka ngo muri mililitiro imwe y'intanga twafashe, harimo muri mililitiro imwe twafashe y'intanga, harimo spermatozoide zingana gute. noneho twamara kumenya ngo muri mililitiro imwe harimo umubare wa spermatozoide, hanyuma noneho tugakuba n'umubare wa za mililitiro zose twafashe, kugira ngo tumenye igiteranyo cyose cy'intanga dufite nyirizina. iyo icyo giteranyo tumaze kukibona, tugabanya n'umubare wa spermatozoide zigomba kuba ziri muri doze. doze imwe ubundi ibigizwe na mililitiro 100. ni ukuvuga ngo rero iyo tumaze kugabanya, duhita tubona umubare wa doze tugomba kubona. hanyuma ubwo maze kubivuga ko doze igomba kuba igizwe na mililitiro 100. icyo gikorwa rero iyo kirangiye, bidufasha nanone kumenya ngo ese muri za doze twamaze gufata, turashyiramo ibitunga intanga bingana gute. ubundi ibitunga intanga tubyita extender. extender ni tuba twafashe amazi yitwa eau distillée, tukavangamo ifu ikungahaye kuri poroteyine,
yitwa extender. yego Noneho ibyo byose twamara kubivanga nibyo tugenda tukavanga na za ntanga bikazitunga. bizitunga bifasha iki kugira ngo nuko kuzitunga ni ibiryo byazo. yego ni ibiryo byazo, izo proteine ziba ziri muri yafu twavanze nayo distre nibyo bitunga intanga. Kuvanga intanga n'ibizitunga ni igikorwa umuntu agomba gukora yitwararitse. No kuvuga ngo iyo extender ndi kubabwira nayo tuba twayiteguye mbere, nayo ikabiri kuri degre 37. Intanga z'ingurube zikunda kugira shoke, no kuvuga ngo noneho uvanga witonze, noneho ya extender akaba ariyo ugenda usuka mu ntanga witonze buhoro buhoro kugira ngo utazitera iki shoke. yego Extender yamara kugeramo ugerageza kuvanga nabwo mu bwitonzi. Witonze buhoro kugira ngo zitaza kugira gute, zitaza kwangirika. yego Icyo gikorwa rero iyo kirangiye ikiba gikurikiyeho no gushyira za ntanga twavanze na extender mu macupa kugira ngo tujye kuzibika mu gihe cy'iminsi 7. nyuma yo gusobanurirwa neza ndetse tukaba twashize n'amatsiko tukareba uburyo intanga zifatwa kuva hasi yara mu gutegura amasekurume, gukurikirana ndetse n'igihe igikorwa cyo gufatwa n'igihe ndetse zinamara mu gihe cy'ububiko cyangwa se muri laboratoire aho ziba zamaze gutunganywa. Twabonye ko bitwara iminsi 7. Umuntu ashobora kumva iminsi 7 akaba yagira impungenge ku buziranenge bw'izi ntanga. Ese bamara amatsiko gute aborozi bakoresha izi ntanga ndetse bashobora no kuzikenera kugira ngo kuko bumve ko ya minsi 7 yabayeho intanga zifashwe zihari zibitse zitatakaje umwimerere. Ibyo byose n'ubundi umushakashatsi arakomeza bidusobanurire. Ni Safari Sylvestre akaba ari umushakashatsi muri lab, arakomeza dusobanurire ese iyo minsi zimara ntabwo zishobora gutuma zangirika zikaba zatakaza wa mwimerere. Umuntu ashaka kumva ati ni ukuzibika mu gihe cy'iminsi 7. Nkaba nakwibaza nti murazibitse iminsi 7 zizakoreshwa nyuma ya minsi 7. Ese ni ugukoreshwa muri iyo minsi 7 cyangwa ni nyuma y'iyo minsi 7? Genda iyo minsi 7 uvuze. Murakoze. Ni ukuvuga ngo uhereye umunsi wa mbere dufata intanga, kuri uwo munsi wa mbere zishobora gukoreshwa ariko ntabwo zigomba kurenza igihe cy'iminsi 7. Ibyo ngibyo dukurikije twebwe intanga, ubwiza bw'intanga tubona twebwe dufite no ku minsi 10 wazikoresha kubera ko turazipima n'ubundi ziba zikigenda. Ariko ku minsi 7 ni kugira ngo tugeze ku borozi intanga zigifite imbaraga. Ariko ntabwo zigishobora kugira ikibazo, nta na shoke zagira kubera ko tuba twazihaye ibyo kurya. Ni nayo mpamvu zidashobora kwangirika muri kiriya gihe. Iyo twamaze gushyira muri extender rero, gushyiramo extender tumaze no kuzishyira mu macupa, mbere yuko tuzibika kuri degere 17 nabwo tubanza gupima tukareba umuvuduko wazo ukungana, kugira ngo umworozi uzitwara tube tuzi neza ko tumuhaye intanga z'umwimerere zifite ubuziranenge. Yego. Hanyuma ku kijyanye no kuzitanga, se umworozi niuza gushaka kuza akazifatira hano, nimwe muzibasangisha bigenda gute? Murakoze. Kugira ngo aborozi biborohere kuzibona, navuga ko twubatse ikintu cya network kugira ngo zibashe kubageraho. Ni ukuvuga ngo kuri muri iyi centre intanga zirahava zijya hirya no hino mu gihugu. Gicumbi, Musanze, Rwamagana, Nyamasheke, ahantu hose intanga zirahagera. Ni ukuvuga ngo uburyo bwo turi gukoresha dufite ibikoresho byabugenewe cool box, turiya dukonjesha tubika ubukonje. Ni ukuvuga ngo dukora ice, tugenda dukora ubukonje. Noneho umworozi yaba akeneye intanga tugashyira muri cool box, hanyuma ariko tugaterekamo hagati k'agacupa ku buryo bwa bukonje bugenda bufasha za ntanga kugumana bwa buziranenge. Kugeza uyu munsi intanga zagiye hirya no hino mu gihugu mu borozi, ingurube zabo zarafasha. Yego. Ku buryo ubwo buryo bukoreshwa ntabwo twabukemanga. Ariko ikindi nanone kiyongeraho mu minsi iri imbere ubwo buryo bugiye kunozwa. Hirya no hino hari amasantre y'abantu bikorera ku giti cyabo bafite
bafata intanga nabo bakazitanga. Ku Muyumbu hariyo centre, Kisaro naho hariyo centre, hanyuma na Musanze Busogo naho centre iriyo. Izo centre nazo hari sekurume z'ingurube twatoje bagomba guhabwa kugira ngo nabo badufashe mu gukwirakwiza icyo cyororo mu buryo bworoshye. Ariko gahunda ihari nuko mu gihugu hose hateganijwe kugenda hajyaho amasantere afata intanga, tukagenda tubahugura, tukabaha n'icyororo, isekurume twatoje, kugira ngo noneho ikibazo cy'intanga z'ingurube mu gihugu uzikeneye wese azibone mu buryo bworoshye. Yego, aborozi b'ingurube nta kibazo, nta mpungenge bagomba kugira kubirabana n'intanga n'ubwiza bwazo. Tekinoloji yateye imbere, ubu rwose biroroshye ko izo ntanga iyo twazifashe tukaziha ibiryo turazibika zikagumana ubuziranenge n'umwimerere wazo, ku buryo aborozi b'ingurube nta mpungenge bagomba kugira, ahubwo icyo twakora tubasaba no kubashishikariza kwitabira igikorwa cyo guteza intanga mu ngurube. Tugana ku musozo, n'ubuhe butumwa mugenera aborozi cyane cyane ku kijyanye n'ikoreshwa ry'intanga? Twabonye uko zifatwa, zitunganywa, uko zibikwa, n'ibintu bifite ubuziranenge kurikije n'ijisho ryanjye ko nari mpibereye. Ku kijyanye n'icyizere ndetse no gukangurira aborozi, ni iki mubasaba muri iki gihe cyo kuvugurura icyororo? Icyo twabasaba ni uko bava mu bworozi bwa gakondo bakajya mu bworozi bwo bumva bubafitiye akamaro. Ikindi ni uko izo ntanga zirahari kandi ntabwo zihenze. Ikindi nongeraho ni uko muri iyi gahunda yo gushishikariza aborozi korora kinyamwuga, borora aya matungo, bamwe bashobora kuvuga bati iri tungo wenda aya matungo ntabwo tuyizeye, wenda se ashobora kuba yagira ikibazo ntakomere nk'aya yacu. Ariko leta yashyizeho n'uburyo bw'ubwishingizi. Yego, ubwishingizi buriho nkunganire ya leta, ku buryo umworozi atanga amafaranga makeya agashyira amatungo yose mu bwishingizi, ya matungo ahenze meza. Noneho itungo ryagira ikibazo, ikigo cy'ubwishingizi kikaba cyaza kikamusubiza amafaranga ahwanye n'agaciro ka rya tungo. Yego, nubwo uko ryaba rigura kose biterwa n'uko yumvikanye n'ibigo by'ubwishingizi. Muri ubwo bworozi harimo inka, harimo ingurube, harimo n'inkoko. No mu buhinzi harimo n'ibindi, harimo umuceri, harimo ibigori, harimo ibirayi, harimo urusenda, harimo n'ibiteja. Ibyo byose birahari. Rero nkavuga nti umworozi w'ingurube nazorore mu buryo bwa kinyamwuga, kandi n'abadafite akazi batinyuke baze bafata icyororo mu borozi, bihangira imirimo, borore cyane cyane urubyiruko. Uyu munsi twaganiriye hamwe tureba uburyo intanga z'ingurube zifatwa, uburyo zibikwa, uburyo zanamaze no gutunganywa koko kugira ngo zizagere ku mworozi uzikeneye igihe cyo gutera intanga zimeze neza. Twasobanuriye neza akamaro kabyo, twarebye uburyo bikorwa, twasobanuye kandi ko ari ibintu bitanga icyizere ndetse byongera n'umusaruro cyane cyane mu ngano bikurikije n'ibyana by'ingurube zivuka. Nahawe rero kugira ngo ukoreshe ubu buryo uteresha intanga kugira ngo tuve muri bwa bworozi bwa gakondo tujya mu bworozi buteye imbere. Itungo ry'ingurube ni rimwe mu matungo ari muri gahunda ya tekana urishingiwe muhinzi mworozi, aho ushobora kuyishinganisha ugakora ubworozi bwawe utekanye. Nahawe rero kugira ngo tubyaze umusaruro aya mahirwe ari mu bworozi bw'ingurube. Ikiganiro cy'umunsi nta tugisoreje, reka ngushimire twabanye namwe mwamuje mwakerewe, butaha mujye muza kare kugira mutazamukererwa amasomo. Bye bye, komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe, Televiziyo Rwanda. Ngendi Eric Kajeje, naho ubutaha.